icyenda hano ku bice by'amasome haravuga ngo maze Uwiteka ahamagara Samweli nawe ati karame. Icyenda gatatu icyenda aho bari gufata ibisome icyenda. Reka nawe tubasome. Niko kubwira Samweli ati genda subira kuryama, niyongera kuguhamagara umusubize uti Uwiteka avuga kuko umugaragu wawe neza amatwi. Nuko Samweli asubira aho yari. Ayo magambo nyine tugiye kuganiraho ubundi dusoze ijambo ry'Imana. Haleluya. Maze nuko Uwiteka ahamagara Samweli nawe aravuga ngo karame. Haleluya. Uwiteka ahamagara Samweli nawe aravuga ngo iki? Haleluya. Haleluya. Nuko yagiye kuva ari kumuhamagara ngaravuga ngo vuga kuko umugaragu wawe neza iki? Amatwi. Haleluya. Dore mpamvu rero muri iyi minsi ibintu byahindutse kubera ko twageze mu minsi y'imperuka cyangwa se tukagera mu minsi ya nyuma, ibintu byagiye birahinduka. Bimaze guhinduka ariho ujya kubona ukaba n'umuntu ageze mu rusengero ukaba uri ntacyo bimubwiye, ukaba n'umuntu agiye gusenga yajya atajyayo akumva ko byose ari kimwe. Iki gihe rero Imana yahamagaraga Samweli, Imana ngo yahamagaye Samweli, nicyo gihe ijwi ry'Imana ngo ryari ingume, ntabwo ijwi ry'Imana ryari rikivuga. Ndibuka tukikivuga tukiri abana, ngerekejwe n'umwana mutoya cyane mfite nk'imyaka 6. Urumva nari nkiri umwana. Noneho kubera icyo gihe umwuka w'Imana wari mwinshi kandi wari ugezweho. Buriya hari ibintu bigeraho bikagerwaho, buriya no mu by'Imana hari ibintu bigeraho bikagerwaho cyangwa se bikasa nawe bivuye ku murembe. Ahangaha iki gihe nacyo Imana ihamagara Samweli, umwuka w'Imana abantu bari baravuye ku murembe. Ntabwo ijwi ry'Imana ryari rikivuga ngo abantu baryemere, reka da. Na Samweli nawe kuko yari umwana yabaga mu rusengero, ntabwo yari azi ko Imana ivuga, ntabwo yari azi n'iby'Imana icyo ari cyo. Nk'uko ushobora kubwira umwana w'iki gihe kamubaza uti ko abana buzura umwuka we akabiyoberwa. Ubundi cyangwa turi abana twajyaga mu rusengero, noneho twacungaga kwicara, twakundaga gucunga kwicara ahantu hari abantu buzura ku mukara, utegeka umukara ugezweho, umuntu wuzura ku mwuka wera, buri wese agataha yumva abishaka, buri wese agataha yumva abikunze, yumva yajya mu mwuka nawe akumva ukuntu bimera. Ariko iki gihe ntabwo kizuba tukigira, n'uwuzuye umukara mu rusengero uramuseka muri aya musazi. Noneho twebwe twageraga mu rusengero, abana twabaga twicaye, twabonaga umuntu umwuka umufasha, ugahita wirukankira kwicara iruhande rwe kugira ngo akumbishe umunyenga. Kubera ko nyine yuzura mu mwuka, intebe akayitigisa, bamwe n'intebe barazivunaga kubera icyo gihe umwuka wari ugezweho. Noneho ukajya kwicara iruhande rwe kugira ngo wiyumvire umunyenga. Ubwo rero icyo gihe iyo aba icyo gihe Samweli yahamagariwe, yagombaga kumenya umuhamagaye wawe. Noneho icyo gihe iryo jwi ryaramuhamagaye, ngo rimaze kumuhamagara, noneho Samweli nawe aritaba ngo karame. Amaze kwitaba ariko atekereza ko nta wundi muntu waba umuhamagaye ahubwo ari se, kuko Samweli yari umwana wumvira kandi wabaga mu rusengero. Yahise yirukankira kwa se aramubaza ati ndakwitabye kuko umpamagaye. Noneho ise arangije aravuga ati se uyu mwana wanjye ko namuhamagaye izi saha, uyu mwana wanjye arasaze bigenze bite? Aramubwira ati mwana wanjye subira kuryama, ntabwo uhamagaye. Ngo nuko Samweli arongera asubira kuryama. Noneho asubiye kuryama yumva rya jwi rirongera riramuhamagaye, rimuhamagara
arongera ngo aritaba ati kuko ntabwo arazi ikimuhamagara icyo ari cyo. Ubu ushobora gutungura uyu mwana si ubona ko ari mukuru, ushobora kumubaza ubundi buzura umwuka we, ibyo bintu ntabwo mbizi. Urabona na umwuka wari umufatiye ahangaha yatari kujya kuba ari inkuru ati mama nakuzinze ibintu byabaye byabaye nk'ibisa. Ariko twebwe turabana icyo umwuka wari ugezweho kandi tuzi neza yuko ari umwuka uri gukora iki, uri kubafata. Noneho tugacungana n'abandi buzura umwuka wera kajya kwicara iruhande rwe kugira ngo ubu ngubu n'umuhanuzi ajyaga kubwira ati ndi kubona rwose Imana yakugeretseho bimeze gutya, nubwo byaba ari byo ukwacimana mwajye. Ariko icyo gihe kubera umwuka wera wari ugezweho, icyo gihe baranaguhanuriraga, bamara kuguhanurira ukumva ko ugomba kwihana, byaba bitanabaye ukumva ko wenda genda no kukubaho, sibyo? Kuko icyo gihe umwuka w'Imana wari ukoze iki, wari ugezweho. Ariko muri iki gihe cya Samweli umwuka w'Imana wari utakigezweho. Urumva iki gihe tugezemo, ubu nanjye ushobora kuza kubimbwira ukavuga nshobora kuba byumvishije ahandi, cyangwa ubwo ni urugambo rwawe, ahubwo ukavuga tukanye kandi wabimwe n'ubishije ko ari byo. Noneho ubwo Samweli ngo ijwi ryongera kumuhamagara ubwa kabiri, arongera asubira kwa se. Noneho kuko se we igihe umwuka w'Imana wari ugezweho, ubwo bwira yari akoze iki, yari ariho kandi we yari asanzwe abizi. Noneho asubiye bwa kabiri, isaba ko uyu mwana kaba mu nzu y'Imana, akaba ihema ry'Imana, birashoboka ko uyu mwana ari ijwi ry'Imana riri gukora iki, riri kumuhamagara. Noneho nuko aramubwira ati umva mwana wanjye, niwongera kumva iryo jwi ryongeye kukuvugisha, upfukame uvuge uti vuga Nyagasani kuko umugaragu wawe nteze amatwi.